gatanu no kuwa gatandatu mutagatifu. Abakristo ntibashobora gutandukanya ubabare n'umukiro, intambara n'umutsindo. Ingoma y'ijuru twayiranga dute tutayivugishije imirishyo ibiri ari y'urupfu n'izuka bya Yezu? Tubabiru b'iyo ngoma, dusaba Imana kumva icyo umusaraba utwigisha. Bavandimwe, guhera mu ntangiriro y'igisibo twateguye imitima yacu twihana kandi twibanda ku bikorwa by'urukundo. None uyu munsi twakoraniye kwifatanya na Kiliziya yose ngo dutangire ibirori by'iyobera rya Pasika ya Nyagasani ari byo ibabara n'izuka rye. Ajya kuzuza iryo yobera ubwe yinjiranye ishema mu murwa wa Yeruzalemu, nicyo gitumye twakoraniye kwibuka ibyo birori byabaye interuro y'icungurwa ryacu. Tubikorane rero ukwemera gushyitse n'urukundo ruzira uburyarya, dushagare Nyagasani muri uko kwakirwa i Yeruzalemu kwatuzaniye umukiro, kugira ngo dufatanye nawe imibabaro y'umusaraba maze tuzagire uruhare kwizuka n'ubugingo tumukesha. Tugiye kumva ijambo ry'Imana, hanyuma niturangiza turinjira tubatera amazi y'umugisha. Nyagasani Yezu nabane nahamwe. Amagambo ko yanditswe na Luka muri icyo gihe Yezu yararangaje imbere y'abigishwa be. Nuko agiye kugera i Betifage n'i Betaniya hafi y'umusozi witwaga w'imizeti, yohereza babiri mu bigishwa be. Arababwira ati, nimujye mu ngo ziri imbere yanyu, nimugera murahasanga icyana cy'indogobe kiziritse kitigeze kigiriho giheka, mukiziture mukinzike. Nihagira ubabaza ati, murakiziturira iki? Musubize muti, Nyagasani aragikeneye. Intumwa ziragenda zisanga bimeze uko Yezu yabibabwiye. Igihe bakikizitura ba nyiracyo barababaza
batyo cyana cy'indogobe murakiziturira iki baravuga ati nyagasani aragikeneye nuko bakizu bagereka ibishura byabo kuri cyana cy'indogobe maze bicazaho Yesu uko yagendaga niko baramburaga imyambaro yabo mu nzira ageze ahamanuka ku musozi w'imizeti abigishwa bose basabwa n'ibyishimo batangira gusingiza Imana mu ijwi riranguruye kubera ibitangaza byose nuko batera hejuru bati nahabwa impundu umwami uje mu izina rya nyagasani amahoro mu ijuru n'ikuzo mu bushorishori bwaryo bamwe mu bafarizayi bari muri rubanda baravuga bati mwigisha cecekesha abigishwa bawe Yesu arabasubiza ati ndabibabwiye niyo aba bacacika amabuye yo yasakuza iyo ni ivanjili ntagatifu dukurikijeho umwanya wo guha amashami umugisha hanyuma tugakora umutambagiro twinjira mu kiliziya dusabe nyagasani Imana yacu ongera ukwemera mu mitima y'abakwizigiye maze wumvane imuha amasengesho y'abakwiyambaza kugira ngo twebwe abashagaye Kristo watsinze twitwaje amashami turumbukire muri we imbuto z'ibikorwa byiza kubwa Kristo umwami wacu
Igitambo cy'Ukaristiya turifatanya n'umuryango wa Siyasi Kanyabugande ushimira Imana kubera ubukwe bw'uwo muryango bw'abana b'uwo muryango. Hari umukristo ushimira Imana ibyiza yamugiriye mu myaka 33 amaze avutse. Alphonse Sebaganwa arashimira Imana ibyiza yamugiriye mu myaka 29 amaze ashyingiwe. Abakatishiste ba paruwasi yacu barasabira umukatechiste wabo urwaye Venancia Rutayisire. Turasabira abacu bitabye Imana, turasabira by'umwihariko abavandimwe, inshuti n'ababyeyi bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Turi mu cyunamo kubera iyo Jenoside, ariko tukanasabira na Maria Nzamwitakuze, Pascasia Nyirakabuga, Poro Hakizabera, Sisiria Mukantabana, Leonidasi Rubangura. Turifatanya kandi n'umukristo kazi usabira mu muryango yavutsemo bitabye Imana n'uwo yashatsemo. Abakuru b'imidugudu igize umurenge wa Remera nabo barasabira abavandimwe n'inshuti bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, barabasabira iruhuko ridashira. Turasabira kandi na Padiri Aloyizi Hakizimana, Alphonse Niringimana, François Rugumire, Karori Shamukiga, Alfredi Kalisa, Consensa Mukantagara na Grazia Mukankusi. Turasabira na Rohozo mu Purgatori. Dusabe Mani ishobora byose ugahoraho iteka, wagennye ko umukiza wacu yigira umuntu, ugira ngo wereke imbaga ya muntu urugero rw'ubwiyoroshye igomba gukurikiza. Turakwinginze uduhe gukurikiza urugero rw'ubwiyumanganye bwe mu babare, maze tuzashobore gusangira ikuzo ry'izuka rye. Uwe mu bana mu gateka no mu bwaro mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka.
Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Nyagasani Uhoraho yampaye ururimi ambwira icyo mvuga kugira ngo menye kuramira uwarushye. Buri gitondo arankangura akanyigisha gutega amatwi nk'abigishwa. Nyagasani Uhoraho yanzibuye amatwi, nanjye sinabyangira ndetse sinatezuka. Nategeye umugongo abankubitaga, imisaya yanjye nyitegeza abamfuraga ubwanwa. Uruhanga rwanjye sinaruhisha abantukaga bancira mu maso. Cyakora Nyagasani Uhoraho arambwira, arantabara, agatuma ibitutsi bitansha intege. Uruhanga rwanjye ndarukomeza nk'ibuye, kandi nzi ko ntazakorwa n'ikimwaro. Iryo ni ijambo ry'Imana. Se baranywena bakamema kandi bakazunguza umutwe bavuga bati ko yiringira Uhoraho ngaho namubohore ngaho namukize umva kwa mukunda. Nyamwinshi za nkuba kubye igitero cy'abagira nabi cyantaye hagati, wamboshye ibiganza n'ibirenge, amagufwa yanjye yose nayabara. Banyije imyambaro yanjye, igishura cyanjye bakigiriraho ubufindo. None rero Uhoraho ntumbe kure, wowe mbaraga zanjye wangu kuntabare. Chuvije Uhoraho, so
twogeze izina ryawe mu bo tuvindimwe gusingirize mu ruhame rw'ikoraniro nti yemwa ubuhoraho nimumusingize Somo cyo mu ibaruwa mutagatifu Pawuli intumwa yandikiye Abanyafilipi. Bavandimwe, Kristo Yesu nubwo we yari afite imimerere imwe n'iy'Imana ntiyagundiriye kureshya nayo, ahubwo yihinduye ubusa busa yigira nk'umugaragu, maze mu migirire ye agaragaza ko ari umuntu. Nuko aho amariye kwishushanya n'abantu yicisha bugufi kurushaho, yemera kumvira kugeza aho gupfa, apfiriye ndetse ku musaraba. Nicyo cyatumye Imana imukuza impuha izina risumbya ayandi yose, kugira ngo nibamara kumva izina rya Yesu bose bamupfukamire mu ijuru, ku isi n'ikuzimu, kandi indimi zose zamamaze ko Yesu Kristo ari we Nyagasani, bihesha Imana sikuzo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Oh.
Nyagasani Yesu nabane namwe. Uwabare umwami wacu Yesu Kristu uko bwanditswe na Luka. Igihe kigeze Yesu ajya ku meza hamwe n'intumwa ze, maze arazibwira ati nifuje cyane gusangira namwe iyi Pasika ntarababara. Ndabibabwiye ntabwo nzongera kuyirya itaruzurizwa mu ngoma y'Imana. Nuko yakira inkongoro ya divayi bamuhereje ashimira Imana, arababwira ati nimwakire musangire, kuko ndabibabwiye sinzongera kunywa ukundi ku mbuto y'imizabibu kugeza igihe ingoma y'Imana izaba yaje. Hanyuma afata n'umugati ashimira Imana arawumanyura awubahereza avuga ati iki ni umubiri wanjye ubatangiwe, mujye mubikora namwe bibe urwibutso rwanjye. Barangije kurya n'inkongoro ayigenzereza atyo avuga ati iyi ni inkongoro y'isezerano rishya rishingiye ku maraso yanjye abamenewe, nyamara ugiye kungambanira turiho turasangira. Koko umwana w'umuntu aragiye nk'uko byagenwe, ariko hagowe umuntu mutanze. Ubwo batangira kubazanya ugiye gukora ibyo uwari we. Nuko batangira kujya impaka ngo umukuru muri bo yaba arinde. Arababwira ati abami batwara amahanga bayategeka uko bishakiye, n'abandi bayafiteho ubutegetsi bagakunda ko babita bagira neza. Muri mwe rero siko bimeze, ahubwo umukuru muri mwe nagenze nk'aho ari we muto, kandi umutware ahinduke umugaragu. Niko se umukuru nuwuhe uri ku meza cyangwa nuhereza? Suwo se uri ku meza? Jyewe rero ndi hagati yanyu nk'umuhereza. Mwebwe muri abankomeyeho mu bigeragezo nagize, nanjye nabageneye ingoma nk'uko data yabingeneye, kugira ngo muzagire kandi muzanywere ku meza yanjye mu ngoma y'ijuru, kandi muzicare ku ntebe z'ubutware mucire imanza imiryango 12 ya Isiraheli. Nuko Yesu aravuga ati Simoni, Simoni, dore se kibi yabasabye ngo abashungure nk'ingano, ariko nagusabiye kugira ngo ukwemera kwawe kudatezuka. Nawe rero numara kwisubiraho uzakomeze abavandimwe bawe. Aramusubiza ati mwigisha niteguye kujyana nawe, badufunga cyangwa batwica? Ariko aramubwira ati yewe Petero, nkubwire uyu munsi isake ntiri bubike utaranyihakana gatatu ngo ntunzi. Nimwicare kuko ibanjiri ni ndende, muyikurikire mutuje. Hanyuma arababwira ati igihe mbohereje nta gasaho k'ibiceri mu mufuka nta n'inkweto, ese hari icyo mwabuze? Baramusubiza bati ntacyo. Arababwira ati noneho ufite agasaho k'ibiceri nakajyane, n'ufite umufuka abigenza atyo, n'udafite inkota nagurishe igishura cye maze ayigure. Koko ndabibabwiye ni ngombwa ko ibyanditswe binyuzurizwaho ngo yabariwe mu bagome. Koko rero
ibinyerekeyeho bigiye kurangira. Baramubwira bati, mwigisha, dore hano dufite inkota ebyiri. Arabasubiza ati, birahagije. Arasohoka ajya ku musozi w'imizeti nk'uko yari asanzwe abigenza, n'abigishwa baramukurikira. Amaze kuhagera arababwira ati, nimwambaze kugira ngo mutagwa mu bishuko. Nuko arabitarura ajya ahareshya naho umuntu yatera ibuye. Arapfukama asenga agira ati, dawe, ubishatse wakwigizayo iyi nkongoro, ariko ntibibe uko nshaka, ahubwo bibe uko ushaka. Nuko umumarayika wo mu ijuru aramubonekera aramukomeza. Nuko asambishwa n'agahinda, nyamara arushaho gusenga, abira ibyuya by'amaraso byatonyangiraga hasi. Amaze kwambaza, arahaguruka asanga abigishwa be basinjirijwe n'agahinda. Arababwira ati, koko mwasinziriye, nimuhaguruke maze mwambaze kugira ngo mutagwa mu gishuko. Akivuga ibyo, hatunguka igitero cy'abantu babanjirijwe n'uwitwa Yuda, umwe muri ba cumi na babiri. Yegera Yesu kugira ngo amuhobere. Yesu aramubwira ati, Yuda, ni koko utanze umwana w'umuntu umusoma? Abari bakikije Yesu babonye ibigiye kuba baramubwira bati, mwigisha, turwanishe inkota se? Nuko umwe muri bo ayikubita umugaragu w'umuherezabitambo mukuru amuca ugutwi kw'iburyo. Ariko Yesu arababwira ati, nimusigeho. Aherako amukora ku gutwi maze aramukiza. Hanyuma Yesu abwira abari bamuteye, aribo batware b'abaherezabitambo n'abakuru b'abarinzi b'ingoro n'abakuru b'umuryango ati, mwanteye mufite inkota n'ibibando nk'aho ndi igisambo. Nyamara buri munsi nari kumwe namwe mu ngoro, ntimwagira icyo munkoraho. Ariko ubu ni igihe cyanyu cyo kwisunga umwijima. Yesu bamufata ubwo baramujyana, bamwinjiza mu nzu y'umuherezabitambo mukuru, naho Petero abakurikirira kure. Bari bacanye umuriro mu gikari barawukikiza maze barota, Petero nawe akaba yari yicaranye nabo. Nuko umuja amubonye yicaye ku ikome aramwitegereza maze aravuga ati, n'uyu yari kumwe nawe. Ariko Petero ahakana avuga ati, wa mugore we, uwo muntu ntabwo muzi. Hashize akanya unamubonye ati, nawe uri umwe muri bo. Petero ati, wa mugabo we, ntabwo ndi uwo muri bo. Hashize nk'isaha undi yemeza akomeje ati, ni ukuri, n'uyu yari kumwe nawe, ndetse ni n'umunyagalileya. Petero ati, wa mugabo we, sinzi ibyo uvuga. Muri ako kanya akivuga ibyo, isake irabika. Nuko nyagasani arakebuka yitegereza Petero, maze Petero yibuka rya jambo nyagasani yari yamubwiye ati, uyu munsi isake itarabika urababanye hakanye gatatu. Nuko Petero arasohoka arirana ishavu ryinshi. Ubwo abantu barindaga Yesu bamujyaho bamushinyagurira bakanamukubita, bari bamupfutse mu maso. Nuko bakamubaza bati, ngaho fora, ninde ugukubise? Maze bamuhunda n'ibindi bitutsi byinshi.
bumaze gucya inama y'abakuru b'umuryango n'abatware b'abaherezabitambo n'abigishamategeko iraterana, maze bahamagaza Yesu mu rukiko rwabo. Baravuga bati, niba uri Kristo bitubwire. Arabasubiza ati, nimbibabwira ntimubyemera, kandi nimbabaza ntimunsubiza. Ariko guhera ubu umwana w'umuntu agiye kwicara iburyo bw'Imana nyir'ububasha. Nuko bose baravuga bati, rero uri umwana w'Imana? Arabasubiza ati, murabyivugiye ndiwe. Batera hejuru bati, abagabo bandi n'abiki? Ubwacu turamwiyumviye. Hanyuma ikoraniro ryose rirahaguruka bamujyana kwa Pilato, batangira kumurega bavuga bati, twasanze uyu mugabo agandisha igihugu cyacu, akabuza gutanga umusoro wa Kayizari kandi akita Kristo umwami. Pilato aramubaza ati, koko uri umwami w'Abayahudi? Aramusubiza ati, urabyivugiye. Pilato abwira abatware b'abaherezabitambo na rubanda ati, nta cyaha nsanganye uyu muntu cyatuma ahanwa. Bo rero bahatiriza bavuga batagomesha abantu, ari nako yigisha muri Yudeya yose, yatangiriye mu Galileya none ageze ino. Pilato abyumvise abaza niba uwo muntu ari umunyagalileya. Amaze kumenya yuko atwarwa na Herodi, amwoherereza Herodi wari i Yerusalemu muri iyo minsi. Herodi yabonye Yesu arishima cyane, kuko yahoraga yifuza kumubona kubera ibyo yamwumvagaho, ndetse yizeraga kumubona akora ibitangaza. Amubaza ibibazo byinshi, ariko Yesu ntiyagira icyo amusubiza. Abatware b'abaherezabitambo n'abigishamategeko bari aho bamurega byinshi. Nuko Herodi afatanyije n'abasirikare be aramushinyagurira cyane, amuhindura urw'amenyo, hanyuma amwambika umwenda urabagirana, amusubiza atyo kwa Pilato. Herodi na Pilato bahera ubwo baruzura, kandi mbere hose baziranaga. Nuko Pilato akoranya abatware b'abaherezabitambo, abakuru b'umuryango na rubanda, arababwira ati, mwanzaniye uyu muntu muvuga ko agandisha rubanda. Namubarije imbere yanyu sinagira icyaha musangana mu byo mumurega. Na Herodi nuko, dore nguyu yamutugaruriye, uyu muntu ntacyo yakoze gikwiye kumwicisha, rero ndamuhana ubundi mureke yigendere. Ariko bo basakuriza icyarimwe bati, uwo nguwo nafe uturekurire Barabasi. Barabasi uwo akaba yari afungiwe imidugararo yadutse mu mujyi no kuba yarishe umuntu. Nuko Pilato yifuzaga kurekura Yesu, yongera kubabwira kwa kundi, ariko barushaho gusakuza bati, mubambe, mubambe ku musaraba. Pilato yongera kubabwira ubwa gatatu ati, kibi uyu muntu yakoze ni ikihe? Ntacyo namusanganye gikwiye kumwicisha, rero ndamuhana ubundi mureke agende. Ariko barushaho gusakabaka bamusaba ngo abambwe, maze urusaku rwabo rurushaho kwiyongera. Nuko Pilato yemeza ko icyo bashegeye gikorwa, abarekurira uwo basabaga wari warafungiwe guteza imidugararo no kwica umuntu, naho Yesu aramubagabiza.
igihe bamushoreye baza gufatirana uwitwa Simoni w'i Sireni wiviraga mu mirima ye. Bamuhekesha umusaraba agenda inyuma ya Yezu awumutwaje. Yezu yarakurikiwe n'imbaga nyamwinshi y'abantu barimo abagore baborogaga bamuririra. Bigeze aho Yezu arabakebuka maze arababwira ati, bakobwa b'i Yerusalemu, mwindirira ahubwo ni mwiririre mwe n'abana banyu. Dore hagiye kuza igihe bazavuga bati, hahirwa ingumba n'inda zitabyaye n'amabere atonkeje. Icyo gihe bazinginga imisozi ngo nibaridukireho, n'utununga ngo nitubatwikire. None se niba bagereye batya igiti kibisi icyumye bazakigenzereza bate? Bari bashoreye n'abandi babiri babagira nabi bagira ngo babikire hamwe nawe. Nuko bageze ahantu hitwa ku Kigihanga barahamubamba hamwe n'ababagira nabi, umwe iburyo undi bumoso. Nuko Yezu yambaza avuga ati, dawe bababarire kuko batazi icyo bakora. Hanyuma bigabanya imyambaro ye bayikoreraho ubufindo. Rubanda bagumaho bamurebera, abatware bo bakamunyega bavuga bati, yakijije abandi ngaho nawe niyikize, niba ari Kristo intore y'Imana. Abasirikare nabo bakamukwena maze baramwegera bamuhereza divayi irura bavuga bati, niba uri umwami w'Abayahudi ngaho ikize ubwawe. Hejuru ye hari handitse itangazo ngo uyu ni umwami w'Abayahudi. Umwe mu bagira nabi bari babambanywe nawe yaramutukaga avuga ati, hariya si wowe Kristo, ngaho ikize ubwawe natwe udukize. Ariko mugenzi we amucyaha avuga ati, mbese ntutinye Imana we wiciwe wishwe rumwe nawe? Twebwe turazira ukuri, turaryozwa ibibi twakoze, naho we nta kibi yakoze. Arongera ati, Yezu uranyibuke igihe uzazira kwima ingoma yawe. Yezu niko kumusubiza ati, ndakubwira ukuri, uyu munsi uraba uri kumwe nanjye mu ihirwe ry'Imana. Hari nko ku isaha ya gatandatu maze ku isi yose hacura umwijima, izuba rirazima bigeza ku isaha ya cyenda. Umubambiko wo mu ngoro utanyukamo kabiri. Nuko Yezu arangurura ijwi ati, dawe nshyize ubuzima bwanjye mu maboko yawe. Amaze kuvuga atyo aracha. Dupfukame. Nimuhaguruke. Umutware w'abasirikare abonye ibyo bibaye asingiza Imana avuga
ati koko uriya muntu yari ntungane. Abantu bose bari bahururiye kureba ibyabaye babonye ibimaze kuba bikura bataha bikomanga mu gituza. Abamenyi ba Yesu bose bari bahagaze ahitaruye hamwe n'abagore bari baturutse mu Galileya bamuherekeje bakomeza kubyitegereza. Nuko hagoboka umugabo witwa Yosefu, umwe mu bagize inama nkuru, akaba umuntu w'imico myiza kandi w'intungane. We ntiyari yemeye imigambi mibi ya bagenzi be n'ibyo bari barakoze. Yakomokaga ahitwa Arimatiya, umujyi wo muri Yudeya, kandi akaba yarategereje kubona ingoma y'Imana. Nuko asanga Pilato amusaba umurambo wa Yesu, awumanura ku musaraba, awuzingiraho umwenda, maze awushyingura mu mva yari yaracukuwe mu rutare itigeze igira uyihambwamo. Wari umunsi w'umwiteguro wabanzirizaga isabato. Abagore bari bavanye na Yesu mu Galileya bakurikira Yosefu, bitegereza imva n'ukuntu bari bayishyizemo umurambo we. Nuko barataha bajya gutegura imibavu n'ibindi bihumura, maze ku isabato bararuhuka nk'uko byari bitegetswe. Nimwicare. Bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Tumaze kumva ubabare bwa Nyagasani buri hagije kunyigisho, kuko twamukurikiye kuva kwa kane mutagatifu kugeza ashyingurwa. Ubabare bwe dufata akanya tubuzirikane, buri wese abwiyerekezaho, kuko buri wese azirikana ubabare afite n'agaciro bugomba kugira. Nk'uko ubabare bwa Nyagasani bwaturonkereye umukiro, ubabare bwa wese muri twebwe ni inzira yo kwitagatifuza. Nawe ufite inzira y'umusaraba yawe, ufite inzira y'umusaraba wagenze kuva wabaho, cyane cyane muri ibihe twibuka bya Jenoside, ufite inzira y'umusaraba mu muryango wawe, ku murimo wawe, ufite icuraburindi ry'ububabare budasanzwe. Ariko rero zirikana ko Nyagasani Yesu muri kumwe, zirikana ko yakubanjirije muri urwo rugendo, kandi ko ubwinjiramo uhamusanga akaguhumuriza, akakumurikira, akakwereka uburyo bwo gutwara uwo musaraba. Ntabwo ukuraho, ahubwo akwigisha kuwutwara, kuko ari wo uzakirizwamo. Bavandimwe, rero dufata uyu mwanya buri wese ature Nyagasani umubabaro we, ature Nyagasani umubabaro wawe, kandi amenye ko uwo mubabaro ni wo dukirizwamo, kandi ko uwo mubabaro utadufiteho ijambo rya nyuma, kuko hirya y'uwo mubabaro, hirya y'urwo rupfu, hari izuka, hari ibyishimo bidashira.
nimuhaguruke twamaze ukwemera kwacu. Nemera kw'Imana rimwe. Yeah.
bavandimwe dutakambire imana kugira ngo itabara abantu bose bakijwe n'amaraso y'umwana wayo. Nyagasani nyirimbabazi umva amajwi y'imbaga kirimuwe mubyeyi udukunda dutega amatwi. Kiliziya ntagatifu y'Imana imutumbe. Yakirane nyagasani icyubahiro n'ikuzo ryihishe. Suji nuru kuhundo tu visoi mana. Savire diocese yacu n'umwepiskopi wayo abasasirodoti n'abakristu bose. Kirani kuzo rikwiye Yesu muri kiliziya zahabu tubisaba Imana. Perezida wacu n'Abanyarwanda bose abacunguwe n'ikiguzi cy'amaraso ya Kristu. Ubahe kandi ubahe n'abagenzi bahabo tubisaba Imana. Savira ba Kristu na ba yobusi wabo imutumbe. Bose bamenye kumukira ukomoka kumusaraba. Imutumbe.
babyemere babikunde ndetse bihatire gusa na Yesu tubisabimana. Abigishwa bagiye kubatizwa abacunguwe n'amaraso ya Kristo bagabana ubugingo urupfu rwe rwabaronkeye tubisabimana. Abateraniye hano amayobera y'umusaraba mutagatifu kugira uruhare ku izuka rya Kristo tubisabimana. Nyagasani turakwinginze abo umwana wawe yemeye gusangira nabo ubabare n'urupfu ubakure mu byaha byabo barimo maze ubakize ku bwa Kristo nyine umwana wawe n'umwami wacu. Amen. Thank you.
bavandimwe nimusabe kugira ngo iki gitambo cyacu kinyure Imana adatushobora byose. Nyagasani, girira ibabara ry'umwana wawe w'ikinege, impuhwe zawe zitube hafi, nubwo tutazikesha ibikorwa byacu, tuzihabwe n'imbabazi zawe, biturutse ku gitambo kitagereranywa cy'umwana wawe, ubaho agategeka iteka ryose. Nyagasani Yezu ntabane na hamwe. Nawe kandi uhorane. Imitima yanyu nihugukire iby'ijuru. Tuyerekeje kuri Nyagasani. Dushimirehe Nyagasani, Imana yacu. Ni koko birakwiye kandi biratuhunganye, ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose. Nyagasani dawe nyir'ubutagatifu, Mana ishobora byose ugahoraho iteka, ku bwa Kristo umwami wacu. Wewe megupfira abagome kandi ari umuzirahanenge, akemera gucirwa urubanza rw'akarengane mu kigwi cy'abanyabyaha. Urupfu rwe rwaduhanaguyeho ibicumuro, izuka rye rituronkera ubutungane. Nicyo gitumye twifatanya n'abamarayika n'imitwe kandi yose y'ingabo zo mu ijuru, tukakwamamaza twizihiwe mu ijwi riranguruye, tuvuga ubudahwema tuti: Nyagasani Mana, umutegetsi w'ingabo, nyir'ubutagatifu.
koko uri nyirubutagatifu nyagasani kandi kiremwa cyose wahanze kigusingiriza ukuri kuko ejo byose gabitagatifuza kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu no kubasha bwa Roho Mutagatifu kandi ntiwe kwikoranyiriza umuryango kugira ngo ujye gutura igitambo kitagira inenge guhera mu burasirazuba kugira mu burengero bwaryo. Niyo mpamvu duteraniye imbere yawe twifatanya na kiliziya yose kuri uyu munsi w'intangiriro y'icyumweru kugira ngo duhimbaze wa munsi muhire Kristo yazutse akava mu bapfuye maze ukamukuza umwicaza iburyo bwawe. None rero nyagasani Imana ishobora byose turagutakambira tumwisunze. Aya maturo twazanye ngo akwegurirwe ugire ubwuzu ya Mutagatifu Roho wawe kugira ngo hinduke umubiri n'amaraso by'umwana wawe n'umwami wacu Yesu Kristo anawutegetse kujya dukora imihango mitagatifu ubwe nyine muri rya joro yatanzwemo. Yafashe umugati agushimira abugiraho amagambo y'umugisha arahumanyura nuko ahereza abigishwa biyavuga ati nimwakire maze muryeho mwese, iki ngiki koko ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa. Nkuko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro agushimira avuga amagambo y'umugisha nuko ahereza abigishwa bavuga ati nimwakire maze munyweho mwese, ingi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirwe imbabazi z'ibyaha. Ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye. Mucunguzi wacu usingizwa. Rero nyagasani mu gihe twibuka ibabara dukeje agakiza ry'umwana wawe n'izuka rye ryagatangaza n'izamuka rye mu ijuru mu gihe kandi tugitije kwaza ubujikuzo tugushimiye tuguturya igitambo kizima kandi gitagatifu turakwingiza ugukira itoro rya kiliziya yawe maze uribe n'ubashya gitambo washatse kuyitura wakunezereza nuko riduhemburwa n'umubiri n'amaraso by'umwana wawe bikadusendereza muri Mutagatifu uduhe kuba umubiri umwe n'umutima umwe muri Kristo. Ubwe naduhindura imituro rikunogera iteka maze tuzashobore guhabwa umurage hamwe n'intore zawe mbere na mbere hamwe na Bikira Mariya umubyeyi mwiriwe w'Imana Yosefu Mutagatifu intumwa zawe ntagatifu n'abagufi bagororeye ikuzo abatagatifu duhimbaza uyu munsi abandi batagatifu bose bakuduhakirwaho tugahora twizigiye gufashwa nabo. Turakwinginze nyagasani iki gitambo twaturiye kukwitwaraho ikironkera isi yose amahoro n'umukiro. Kiliziya yawe kiri mu rugendo hano ku isi ugira ibambe uyikomeze mu kwemera no mu rukundo hamwe n'umugaragu wawe Papa wacu Francisco umwepiskopi wacu Antoni Kardinali Kambanda n'ugaga rwose rw'abepiskopi n'abatorewe muri matari bose n'imbaga yabo wigaruriye bose. Gira impuhwe umva amasengesho y'umuryango wawe bashatse kugushengerera kandi dawe nyiribambe abana bose batatanye ugira imbabazi bahurize mu bumwe
abavandimwe bacu bapfuye abanyarwanda bazize jenoside yakorewe abatutsi n'abandi dusabire muri iki gitambo kimwe n'abandi bose bavuye muri ubugingo bakunyuze ugira impuhwe bakiri mu ngoma yawe twizeye kuzatura tugasenderezwa ikuzo ryawe hamwe n'abiteka ryose kubwa Yesu Kristu umwami wacu ari nawe nyine isekesha ibyiza byose uhora yigabira Dawe mani shora byose icyo bayiro cyose ni kuzo horyose ubishyikirizwa na Kristo ukabihabwa hamwe nawe ukabiherwa muri we mu bumwe bwa roho mutagatifu ukwibiye bihora bisimburane iteka nk'uko twabwirijwe n'umukiza akanabidutegeka nicyo gitumye dutinyutse kuvuga tuti dawe uri mu ijuru Turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turimo ubisakaze amahoro impuhwe zawe ziturengere zidukize icyaha cyose ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje amizero mahire Nukuza kumukiza wacu Yesu Kristo Ni Yesu Kristu we wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntibite ku byaha byacu ahubwo tugemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe uyiha amahoro kandi uyibumbire mu bumwe ngo bahubwo ategeka iteka ryose nimugire iteka amahoro ya nyagasani bavandimwe twifurizanye amahoro
turahirwa nyagasani adutumye gusangirira ku meza ye. Dore ntama w'Imana, dore Kristo ukiza ibyaha by'abantu. Nyagasani sinkwiye kwakwinjira mu mutima wanjye. Kristo duhabwa turagire azatugeze mu bugingo bw'iteka. Nyagasani Yezu, nizera kuri muzima mu isakramentu ritagatifu ry'Ukaristiya. Ndagukunda kurusha byose kandi nyotewe no kukwakira muri njye. Nubwo ntashobora kuguhabwa mu isakramentu ritagatifu muri ibi bihe, ngwinuze mu mutima wanjye nguhabwe mu buryo bwa roho. Nkwakiriye nk'aho nguhawe muri Ukaristiya kandi umpe guhorana nawe wese. Niwemere ko njya kure y'amaso yawe. Amina. Viva o Pai.
Dusabe
Nyagasani turakwambaza twiroheje twebwe amaze guhemburwa n'Ukaristiya ntagatifu ubwo waduhereye mu rupfu rw'umwana wawe ingabire yo kwizera ibyo twemera duhere no mwizuka rye kuzagera mu ngoma y'ijuru turangamiye ku bwa Kristo umwami wacu. Uyu munsi ni umunsi mukuru w'amashami abatagatifu tuzahimbaza muri iki cyumweru. None mutagatifu Matilda, Filiberti, Afrikani, Ezekieli na mutagatifu Paradi. Ejo kuwa mbere tuzahimbaza abatagatifu Stanislasi, Hildebrandi, Gemma Karigani na mutagatifu Godebereta. Kwa kabiri tuzahimbaza mutagatifu Yuri wa mbere. Kwa gatatu tuzahimbaza abatagatifu Maritina wa mbere, Ida na mutagatifu Hermenegildi. Kwa kane tuzahimbaza abatagatifu Lidivina na mutagatifu Maximi. Kwa gatanu tuzahimbaza abatagatifu Paterini, Octavia, Petero Gonzalevi. Kwa gatandatu tuzahimbaza abatagatifu Benedicto, Yosefu Labre na mutagatifu Ceciliani. Ku cyumweru gitaha tuzahimbaza abatagatifu Idesibaridi, Isidora na mutagatifu Aniseti. Abazagira umunsi mukuru w'abazina batagatifu, Kiliziya bifurije kuzagira umunsi mwiza. Abarangwa bitegura gushyingirwa. Juvenali Nzarubara ararangwa hamwe na Dansiana Mukakalisa. Pierre Habiyaremye ararangwa hamwe na Konsore Mushengezi. Alexi Ndikumana ararangwa hamwe na Glorioza Wambayinema. Jamari Nkinamubanzi ararangwa hamwe na Theodete Nyirahabyarimana. Jamari Nsengiyumva ararangwa hamwe na Sandrina Mukamana. Festo Sabimana ararangwa hamwe na Cecile Mukanyandwi. Inosa Bizimana ararangwa hamwe na Odette Musabye Maria. Breze Nijimbere ararangwa hamwe na Francine Ndagano. Emmanuel Hategekimana ararangwa hamwe na Valentina Mukandasira. Aristarike Tishimire ararangwa hamwe na Sandrine Cyuzuzo Inema. Janvier Bagorore ararangwa hamwe na Elizabeth Dukuzumuremyi. Maritini Niyonambaza ararangwa hamwe na Karine Tishime. Icyitonderwa, tubasabire ariko niba hari impamvu yindi, niba hari indi mpamvu yatuma badasezerana yabimenyeshwa ubuyobozi bwa paruwasi. Matangazo ya paruwasi. Padiri mukuru aramenyesha abakristu bose ko ku cyumweru gitaha tariki ya 17 z'ukwa kane 2022 ari umunsi mukuru wa Pasika, aho ku Kiliziya yizihiza izuka rya Yezu. Ni muri urwo rwego guhera none dutangiye icyumweru gitagatifu. Dore uko gahunda ziteye mu cyumweru gitagatifu. Kuwa mbere mutagatifu, kuwa kabiri mutagatifu no kuwa gatatu mutagatifu hazatangwa penitensiya hano kuri paruwasi guhera saa 11 z'umugoroba.
isamuduha penitensiya izatangwa kuwa kabiri mutagatifu guhera saa kumi. Uwa kane mutagatifu hazaba misa y'amavuta izabera muri katedrali Saint Michel. Hazaba misa y'iremwa ry'ukaristiya izabera kuri paruwasi saa kumi n'ebyiri z'umugoroba mu Kinyarwanda. Uwa gatanu mutagatifu hazaba umwiherero w'abakristu uzaberamo inyigisho penitensiya bizatangwa saa yine mu kiliziya. Hazaba umuhimbazo w'ububabare bwa Yezu no kuramya umusaraba bizatangira saa cyenda. Ku wa gatandatu mutagatifu hazaba igitaramo cya Pasika. Misa y'Igifaransa izatangira saa kumi n'imwe z'umugoroba ibere mu kiliziya. Misa y'Icyongereza izaba saa kumi n'imwe ibere muri sale nini ya paruwasi. Misa y'Ikinyarwanda izatangira saa moya z'umugoroba. Ku wa gatandatu mutagatifu kuri santrali ya Samuduha na Kibagabaga misa izatangira saa moya z'umugoroba. Icyitonderwa: ku wa kane, ku wa gatanu no ku wa gatandatu mutagatifu nta misa za mu gitondo zizaba. Abaseminari bazaza kuri paruwasi kubonana na padiri mukuru no gusinyisha birete ku wa kabiri saa tatu za mu gitondo. Inzira y'umusaraba iratangira saa kumi. Iki cyumweru turafashwa n'abagize itsinda ry'abasomyi. Murakoze, mukomeze kugira icyumweru cyiza. Arakoze umaze kutubwira amatangazo, ariko hari icyo ngira ngo nkusoreho mpereye kuri iki cya nyuma. Uyu munsi twagize ubabare bwa Nyagasani, nta nzira y'umusaraba ihari. Kandi mu gitaramo cya Pasika tuzagira misa isamuduha naha kuri paruwasi ndetse n'Ikibagabaga. Ni misa y'Ikinyarwanda gusa isaa kumi n'ebyiri. Ni saa kumi n'ebyiri aho hose nibwo zizajya zitangira, kimwe no kuwa kane. Ab'Igifaransa n'Ab'Icyongereza bose tuzahurira hamwe kugira ngo twongere twumve ko turi umuryango uri kumwe. Ni ukuvuga ngo kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu penitensiya zizajya zitangwa mbere ya misa kuva isaa kumi n'imwe. Isamuduha ni kuwa kabiri, noneho kuwa kane Kibagabaga hano kuri paruwasi ni isamuduha. Misa y'isangira rya Nyagasani ni saa kumi n'ebyiri. Kuwa gatanu ho ni ibisanzwe, kandi tuzagira umwiherero w'abakristu bose uzatangira isaa tatu hano kuri paruwasi. Hazabamo inyigisho, habemo na penitensiya. Ni umunsi wo gusenga ndetse no kwigomwa no kwiyiriza. Abazabishobora rero muzaze mufate uwo munsi w'ababare bwa Nyagasani kwa gatanu, uwo munsi w'umwiherero. Hanyuma rero kwa gatandatu nk'uko maze kubabwira ni igitaramo cya Pasika mu masantrali naha kuri paruwasi misi. Igitaramo kizatangira isaa kumi n'ebyiri. Naho ku cyumweru ni misa zisanzwe z'icyumweru, ariko haziyongeramo misa yo kwakira abagarukiramana no kwakira batisimu y'abigishwa bakuru isaa munani z'amanywa. Murakoze rero, ndabifuriza icyumweru gitagatifu cyiza, icyumweru cyo kurushaho kwitagatifuza kugira ngo tuzukane na Kristu wababaye agapfa kandi akazuka.
ndongera rero kwibutsa mwese ko mu kiliziya twemerewe gushyiramo umubare ukwiye wose wa ngombwa, ariko tukabibutsa kugumya kwambara udupfukamunwa, abatari ikingije mukibuka kwikingiza nk'uko bisabwa n'amabwiriza, tukarushaho gukaraba no kugira isuku kugira ngo tutazongera gusubira inyuma muri izo ngamba. Ndabashimira rero kandi mbibutsa abakene bacu muri iki gihe cya Pasika. Murabona tuba dufite inkangara za Karitasi, mwibuke gusangira n'abakene. Murasohoka musanga ibiseke bya Karitasi biri hirya no hino, ntimwibagirwe abo bakene ba Nyagasani. Muhaguruke rero twakire umugisha. Dusoza ariko tuvuga isengesho rya sinode, isengesho ridushishikariza kugendera hamwe muri kiliziya. Tuje imbere yawe Roho Mutagatifu, twunze ubumwe mu izina ryawe, we mujyanama wacu wenyine. Ngwino ugumane natwe, uture mu mitima yacu, twigishe inzira dukwiye kunyura, twereke n'uburyo tugomba kugendera hamwe. Abanyantege nke n'abanyabyaha, uturinde kuba intandaro yo kubusanya, ntutume ubujiji butujyana mu nzira mbi cyangwa ngo tubogamire ku nyungu zacu. Duhe kubonera ubumwe bwacu muri wowe, tudatatiye inzira y'ukuri n'ubutabera, tugendere hamwe tugana ubugingo bw'iteka. Turabigusabye gukorera hose n'igihe cyose mu bumwe bw'Imana Data na Mwana, uko ibihe barabisimburana iteka. Amen. Nyagasani Yezu, nabane namwe. Ushobora byose abaho umugisha w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ndagira ngo ariko mbereke padiri twafatanyije iki cyumweru cya mashami, ni padiri Robert wo muri diyoseze ya Butare, akaba ayobora ishuri ry'igihozo twese tuzi. Reka tumwishimire. Ni mujyana amahoro n'ibyishimo bya Kristo. Mwese mugire icyumweru cyiza. Yeah.